Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana mwibuke Umugoroba gukanda mwiza subscribe kuri mwese tujye mudukurikirana, tubana. mwe Imana mudukunda ibahe kuri umugisha. Nyandere Cup TV. Mbifurije umugoroba mwiza, mbifurije amahoro y'Imana, mbifurije ibihe byiza bitewe n'aho muherereye, mbifurije amanywa meza bitewe n'aho uri, nkwifurije igitondo cyiza bitewe n'aho uri. Imana iguhe umugisha wowe tubanye muri uyu mwanya. Ndagira ngo dufatanye gusenga iri sengesho, dushimire Imana ko itugejeje amagingo, dushimire Imana ko iduhaye kuba turiho. Mu by'ukuri hari abantu bamaze gupfa, abandi bafite indwara zitandukanye, wowe uracyari muzima, wowe uracyariho, wowe uracyafite ingingo nzima, ntabwo ari imbaraga zawe, ntabwo ari ubwenge bwawe, ntabwo ari uko ufite ubwenge, ahubwo ni neza y'Imana. Soma ijambo ry'Imana turyifashishe muri Zaburi ya 30 umurongo wa 12, haravuga ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino, unkenyuruye ibigunira byanjye, unkenyeza ibyishimo. Haleluya. Bambe n'urukundo aranyomora, aranyeza, yishuye imyenda yanjye yose. Bibiliya iravuze ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino. Imana ishimwe. Hari umuborogo wawe Imana uhinduye imbyino, agahinda kawe Imana igahinduye imbyino, unkenyuruye ibigunira. Hepfo niko havuga, haravuga ngo unkenyuruye ibigunira. Imana igukenyurira ibigunira, Imana ikuvaneho ibintu bikomeye cyane. Uhinduye umuborogo wanjye imbyino, unkenyuruye ibigunira byanjye, nkenyeza ibyishimo. Kugira ngo ubwiza bwanjye bukuririmbire ishimwe budaceceka, kugira ngo ubwiza bwanjye bukuririmbire ishimwe budaceceka. Ndagira ngo wowe uri kutwumva kuri iyi cano yacu, Imana igukenyurire ibigunira, Imana ikuvaneho ibikuremereye, Imana iguture imitwaro ikuremereye, Imana igukenyeze imbyino, unkenyuruye ibigo, uhinduye umuborogo wanje imbyino. Ashalabala latala salakoni mashadifo, unkenyuruye ibigundira, uhinduye umuborogo wanje imbyino, unkenyuruye ibigunira, kugira ngo ubwiza bwanjye bukuririmbire ishimwe udaceceka. Mu izina rya Yesu ndatura amahoro y'Imana ku buzima bwawe. Yishuye imyenda yanjye yose. Imana igukenyurira ibigunira mu buzima bwawe, Imana iguhe umunezero mu buzima bwawe, Imana iguhe kwishima. Dawidi yaravuze ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'igihe twababarijwemo. Imana iguhindurira izina, Imana ikwishimisha ibyishimo sharabinema bingana n'igihe wababarijwemo. Zaburi ya 30:12 haravuze ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino. Hari indwara zakubayeho karande, uyu munsi Imana izikuvanyeho. Sharabinema. Hari amadeni yakubayeho karande, uyu munsi Imana yakuvanyeho. Imana igukenyeje imbyino, amarira yawe Imana irayahinduye, niko Bibiliya ivuze. Zaburi ya 30:12, uhinduye umuborogo wanjye imbyino, unkenyuruye ibigunira byanjye, unkenyeza ibyishimo. Imana ikuvaneho ibigunira, Imana ikuvaneho izina ribi. Imana ikuvaneho igitutsi, Imana ikuvaneho urubanza abantu baguciriye mu izina rya Yesu. Imana ikwibuke ku munsi mubi. Darasika shabini madro. Imana ikwibuke, Imana ikuvaneho umwaka, Imana ikuvaneho karande. Bibiliya iravuze ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino. Zaburi ya 30:12 aravuze ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino, unkenyuruye ibigunira. Uyu mwanya turimo wo kuramya aho uherereye, elasikadi before. Imana ikwibuke ku munsi mubi. Imana ifite ibyo ikora. Biravuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni byiza ntabwo ari ibibi. Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Hari umugambi, hari ibyo Imana yibwira izakugirira. Biravuze ngo uhinduye muborogo wanje imbyino, unkenyuruye ibigunira. Haleluya. Nta n'uwabimenya uko biri, ariko humura, hari ibyo Imana yibwira. Imana igukenyurura ibigunira byawe, Imana igukenyeza imbyino, Imana ikumurikishirize mu maso hayo. Uyu mwaka utarasozwa ubone neza y'Imana. Ndakwatura umugisha w'Imana, habwa burame, habwa kurama, habwa ubutabazi. Bibiliya iravuze ngo unkenyuruye, uhinduye umuborogo wanjye, uhinduye umuborogo wanjye imbyino. Hari igihe umuntu abaho akuzura amarira, hari igihe umuntu abaho akagira agahinda kenshi, rirasika, akitwa nyiragahinda, agahindurirwa izina, akaba nyiragahinda, akaba nyiramaganya, detasika. Bibiliya iravuze ngo none uhinduye umuborogo wanje imbyino, unkenyuruye ibigunira, unkenyeje edarasika ibyishimo, ngo kugira ngo ubwiza bwanjye bugushime iteka budaceceka. Nukugira ngo agere ijuru amahoro, icyo wamitiye ngo nukugira ngo hari umugisha wawe Imana iwuzane. Biravuze ngo uhinduye umuborogo wanje imbyino, nkenyuruye ibigunira, kugira ngo ubwiza bwanjye bugushimishe budaceceka. Imana hari urusyo Imana ikuvanyeho, Imana ikuvanyeho ikintu kibi kuri uyu mugoroba. Aya masaha Imana igutetasaka, Imana igukenyuruye ibigunira, Imana ikuvanyeho umwaku, Imana ikuvanyeho inyatsi, uracuruza ugahomba, Imana ikuvanyeho iyo karande, uriga ntutsinde, Imana ikuvanyeho iyo karande. Dera sabini mashadro. Ndahanurira ubuzima bwawe kuba buzima, ndahanurira ubuzima bwawe gucuruza, ndahanurira ubuzima bwawe kuba bwiza. Elefo bene wanyu bateye imbere, wowe byaranze. Hari neza y'Imana, hari neza y'Imana. Ufite indwara ikumazeho igihe kirekire, yakubayeho karande, ndagusengera mu izina rya Yesu. Biravuze ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino, amarira yawe Imana yahinduye imbyino, agahinda kawe Imana gahinduye imbyino mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusengane isengesho, wizere ko Imana hari ibyo ivanye ku buzima bwawe, hari ibyo Imana ihinduye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Gira ibyiringiro, gira ibyiringiro, gira ibyiringiro, kuko uzabona ubuzima. Haracyariho gutabarwa. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'amaboko, ufite ubushobozi bwinshi. Uyu muntu ukwizeye, uyu muntu unyumva, uyu muntu akwizere, umugisha w'Imana ube kuri we, uhindure ubuzima bwe bube bwiza mu izina rya Yesu. Urakiranuka muri byose, urakiranuka muri byose.